Nayibwire iriya mbaga ibyo nayibwiye ntabwo bigewe. It's great song. We nakomeje kuza usakuza, urajya kuvuga ibyawe, uzana baravuga ibyiwe. Gumaho nyine. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Bimeze bite se? Ah, bimeze neza. Ariko njyewe naje niba cyangwa mwitabe hakiri kare, ahubwo si icyo kintu mfite ni iki? Ja, iyi ni boro. Iyi ni boro. Iyi ntabwo ari Iyi ni boro ye baba we. Ye baba we, barama amafaranga. Baraba amafaranga byataye. Ariko nayanduye ahantu heza cyane, ari n'ahantu hihishe. Ja, umva, nayikoresha pe, reka n'ijambo uyu nguyu ndebe icyo yambwira. Reka reka, iyi ntabwo ari boro, iyi ntabwo ari boro. Ahubwo icyo nakugira inama wayijugunya pe, wayijugunya, wayijugunya. Ntabwo ngomba kuyijugunya. Iriya ni boro byataye, none nk'iriya baje bakayikubaza we. Amafaranga arimo ejo bundi nigeze kuyahandura ndayibuka nk'iyi ngiyi, nurumva ndayibuka. Noneho umuntu araje aho ngatereka nkoyemo ibiceri turuwasa, ndavuga ati sigaho sigaho, iyi ngiyi bigeze kumpa inote ya 5 iyi ifunze. Icyo nakoresheje nagiye mbwira yo rimwe, mbwira rimwe byataye. Niyo nama wangira. Inama wangira. Iyi inama nakugira. Genda wajye wongera bayikugurire pe, kuko ibi nta n'umuntu wakwama 100. Oya, ndibuka wa muntu yigeze kuturuka hirya arambwira ati buretse ndaza kuguha amafaranga aciriritse kuko n'ubundi arabanza yisuzume, ubwo nambwira ko mfite ikibazo ndahita nyisubizaho nayikuye. Urumva kuva ndetse ariko akira abo yembekiye. Kambe nikubikiye. Ariko arakubwira neza. Ese mani byagendaga? Byagendaga. Ejo bundi nasitaye ku kiringiti, haba ngo bwira nanjye ikintu kimwe nanduye. Aya, twari tunaburanye dore twanahuye twigira mu by'amafaranga. None se mani, wa muntu buriya azaduha amafaranga yacu? Ahubwo mukanya nawe araza kuza. N'ubushomeri burananyishe. Oh my God, it's vibes. Kanyundo. Bimeze bite? Sawa mwana. Bino bintu ni ibiki none? Iyi ni boro. Iyi ni boro. Iyi ni boro byataye. Kana bino bintu mbona. Sha. Harango nibaza. Nanjye ndahari rega. Harabafite mbere. Yewe banyitaye. Bimeze bite Gilbert we? Bimeze neza ariko twari tugiye. Ntabwo uri barafinda. Ndafinda boys. Yego sha, nawe ko tubeshya koko tujyana umujyandirano. Reka reka nakubabeshya ariko yahoze ambwira ngo kino ni boro da. Yego. Ni boro ngo bamaye. Hanyuma se wambwiye iki kintu ni iki? Reka reka nzi uko bagitekeye. Akira ibintu byawe. Ye baba we, iyi ni boro. Nanjye ntabwo nzahagiye pe, mperutse twicaranye aha ariko ushobora gusanga wa mungu ari dayimoni. Maniga maniga. Isi wa mungu, isi wa mungu. Meze neza. Aranguye wambwiraga ngo ni iki? Iyi ni boro, iyi ni boro ikomeye byataye. Iyi boro. Iyi ni boro byataye. Kitangemo. Boro yawe kumbona ikaze. Ya. Ihungu ni boro. Uziko yakwica. Kino ni dayimoni pe. Ni dayimoni. Baba we kino kinura Ndaguhita. Ye baba we. Umwana. Ngira ngo ni boro. Boro pe. Boro zijyanta. Ariko njye ndi kubona ari dayimoni pe. Ubona ari dayimoni. Ara ngo bakita ngo. Ngo ni boro. Boro yande. Nanjye niko umuntu yambwiye ati uyijyane ni boro. None se kuyihunga kandi bakiguha. Nanjye waje kugihunga se mwana ukagiye. Nanjye nagitinye reba kuntu kimeze ariko. Reba kuntu giteye. Ako mu kinyarama ha. Kumbi.